Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen. Party people. Are you ready? Are you ready? Every Monday and Friday in the morning with 100.5 Comer FM. Comer FM. Mu gihe muri Sudani abarwanyi ba RCF bemeye ibyo basabwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, nago ndijyanye ndi kumwe n'urigo turi bwafatanye mu kuvuga amakuru y'imikino yitwa Luckness waramutse ute? Aramutse neza cyane Topist ibintu n'amahoro, nanjye naramutse neza kabisa kuri uyu munsi usa neza ku kazuba. Yego murabyumva neza, uyu munsi udufite iki muri sport? Yes, uyu munsi ni ku itariki 9 z'ukwezi kwa 11. Amakuru ya siporo ni menshi, turaza kunyarukira mu Rwanda, match zagiye ziba Pele na Rayon zaresuranye, turanyarukira mu Bwongereza muri Premier League, match zikomeye zarabaye Arsenal ndetse na Man City zarakinnye, hanyuma turaza kunyarukira muri La Liga ndetse turaza kwinjira muri Seruka Cup turebe n'ibiki byayiranze. Mwabyumvishe neza cyane ko nundi ari ibiryoshye gusa. Amakuru yacu reka tuyahere mu Rwanda, mbabwire ko Irusizi umusaza w'imyaka 70 yasanzwe mu mugozi yapfuye bikekwa ko yiyahuye. Abaturage be bavuga ko abana be banze ko ashaka umugore. Inkuru y'umusaza witwa Nteziryimana Alfred yiyahuye yamenyekanye mu gitondo cyo kuri wa gatanu tariki ya 7 Ugushyingo 2025. Ubuyobozi busaba abaturage ko ntawe ukwiye kwiyambura ubuzima, ko ibibazo byose wahura nabyo wabibwira abaturanye n'ubuyobozi. Umuyobozi kandi yasabye abaturage kureka kwirengagiza ibimenyetso byo kwiyahura byagaragajwe n'umuturage. Urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwahageze n'izindi nzego zirimo polisi hakorwa iperereza, mu gihe umurambo wa nyakwigendera ujyanywe mu bitaro bya Gihundwe gukorerwa isuzuma. Tukiri mu makuru avuga hano mu Rwanda, reka mbabwire ko mu mezi 6 parike y'igihugu ya Nyungwe yasuwe n'abarenga 12,000. Nyamasheke umuyobozi bw'akarere butangaza ko mu mezi 6 ashize parike y'igihugu ya Nyungwe yasuwe n'abantu bagera ku 12,000 maze igaha abarenga kazi 300. Amakuru yacu n'undi reka tuyakomereze hirya no hino ku isi, mbabwire ko ingabo 800 za NATO ziryamiye amajanja mu gihe intambara n'Uburusiya yarota. Umuyobozi w'ishami rihuza ibikorwa bya gisirikare imbere mu Budage no mu mahanga, Lieutenant General Alexander Sofrank yatangaje ko Berlin yiteguye kohereza ingabo 800 za NATO ku mupaka w'Uburusiya mu gihe intambara hagati y'iki gihugu n'Uburayi yarota. Chancelier w'Ubudage Friedrich Merz yashimangiye ko amahitamo ya diplomasi mu gukemura intambara muri Ukraine atakunze. Yemeza ko Ubudage buzakomeza gutanga intwaro z'ibikoresho bya gisirikare kuri Kiev. Uburusiya bwakomeje kugaragaza ko nta migambi bufite yo kugaba igitero kuri NATO, kandi bwavuze ko ibyateganijwe n'Ubudage kuri Moscow yateguye urugamba byari ibinyoma nk'urwitwazo rwo kongera ingengo y'imari ikoreshwa mu gisirikare. Mu kwezi gushize ikinyamakuru cyo muri Amerika Politico cyanditse ko imishinga yo kongera ingabo mu Budage izatwara miliyari 377 z'amayero. Amakuru yacu reka tuyasoreze muri Sudani, aho abarwanyi ba RCF Rapid Support Forces bemeye ibyo basabwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Abarwanyi b'umutwe wa Rapid Support Forces bamaze igihe mu mirwano ikomeye n'ingabo za Leta ya Sudan. Imirwano yemewe batangaje ko bemeye icyifuzo cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyo guhagarika imirwano mu rwego rwo gushyigikira ibikorwa by'ubutabazi. Umuvugizi wa Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ya Amerika Tammy Bruce yagize ati turacyasaba RCF na SAF cyangwa se ingabo za Leta gushyira mu bikorwa. Ati turacyasaba izi ngabo zose gushyigikira umuhati wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika wo gushyiraho agahenge gashyigikira umuhati wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika wo gushyiraho agahenge k'ubutabazi no gufasha abaturage. Intambara muri Sudani yatangiye muri Mata 2023 nyuma y'uko habayeho kutumvikana hagati y'umugaba mukuru w'ingabo za Leta General Abdel Fattah al-Burhan n'uwahoze ari umwungiriza we General Mohammed Hamdan Dagalo uzwi cyane ku izina rya Hemedti usigaye uyobora umutwe wa RCF. Aba bagabo bombi bafatanyije mu guhirika ubutegetsi bwariho icyo gihe muri 2019 bwo witwaga Omar al-Bashir, ndetse nyuma banakorana mu guhirika ubutegetsi bwa basivile muri 2021. Nyuma barashyamiranye bishingiye ku kurwanira gusaranganya ubutegetsi mu ngabo no mu nzego za gisivile. Nangaha dusubikiye amakuru twe twabateguriye mu bijyanye na politike. Reka nakire mugenzi wanjye abageza amakuru ya siporo. Yese nk'uko nabivuze turi ku itariki 9 z'ukwezi kwa 11 mwaka wa 2025.
Amakuru yacu ya siporo reka tuyahere hano iwacu mu Rwanda. Match zikomeje kuba ziba muri iyi weekend. Bahita Mukura Victory Sport yaje kubinyagirwa na Gasogi United ibitego 2-0. Hanyuma Kiyovu Sport yaje kubinganya na Bugesera 0-0. Ni mu gihe derby y'urw'imisozi igihumbi yahuje kipe ya Rayon Sport cyangwa se uyite Saro ry'Inyanza ndetse na Nyamukandagira cyangwa se uyite APR FC. Byarangiye APR inyagiye kipe ya Sport ibitego 3-0. Ni ibitego byande reka tuze tubajyamo cyane. Igitego cya mbere cyaje kwa gitsindwa n'Umuganda International kuva muri equipe ya Vipers bamwita Ronald Sekiganda. Hanyuma igitego cya kabiri kiza kuba gitsindwa na William Tagwi. Igitego cya gatatu cyaje kuba gitsindwa n'Umunyamauritania bamwita Mamadusi. Ibyo nibyo byaje kuba biranga uyu mukino wahuje equipe ya APR ndetse na equipe ya Sport. Hanyuma equipe ya Kigali yaje kubinganya na Polisi 0-0. Equipe ya Muhanga iza kubitsindwa na equipe ya Marine ibitego 2-0. Ku rutonde ruhagaze muri Rwanda Premier League, Polisi irayoboye n'amanota 17 ku mwanya wa kabiri equipe ya Rayon Sport n'amanota 13, mwanya wa gatatu ni Gasogi United n'amanota 12, hanyuma ku mwanya wa kane ni Musanze n'amanota 12, mu gihe APR ifata umwanya wa gatatu n'amanota 11. Tunyarukiye ibwota Amasimbi cyangwa se mu Bwongereza, turanyarukira kuri match zikomeza ba Aston Villa nyagiye equipe ya Brentford ibitego 4-0. Arsenal igwa miswi na equipe ya Sunderland ibitego 2-2. Bahita Nottingham Forest yaje kubinyagira equipe ya Leeds United ibitego 3-1. Hanyuma Manchester City nyagira Liverpool the Cox ibitego 3-0. Bahita Chelsea the Blues yaje kubinyagira equipe ya Wolves ibitego 3-0. Hanyuma Tottenham Hotspur iza kubinganya na Manchester United ibitego 2-2. Uko rutonde ruhagaze, Arsenal cyaruyoboye n'amanota 23, equipe ya Manchester City n'amanota 22, equipe ya gatatu ni Chelsea n'amanota 20, hanyuma equipe ya kane ni Sunderland n'amanota 19, hanyuma ku mwanya wa gatanu hakaza equipe ya Tottenham Hotspur n'amanota 18. Naho muri La Liga uko bihagaze, equipe ya Girona yatsinze equipe ya Deportivo Alaves igitego 1-0. Equipe ya Sevilla inyagira Osasuna igitego 1-0. Hanyuma Real Madrid igwa miswi na Rayo Vallecano 0-0. Atletico Club inyagira Real Oviedo igitego 1-0. Hanyuma Mallorca nayo yaje kubitsinda equipe ya Getafe igitego 1-0. Tudatinze tunyarukire muri Seruka Cup byari bicika, bayita Multimedia Production yaje kubinyagira equipe ya Sinasri ibitego 3-3. Abasore ba Jesus Jezi cyangwa Jesus cyangwa se Yesu mu Kinyarwanda ndetse bamwita Al Faraj no yaje kubakora ibitangaza atsinda igitego ndetse na assist ndetse n'abandi bakinnyi bagiye bitwara neza. Equipe ya Electronic yaje kubitsindwa na equipe ya Electricity ibitego 2-1. Hanyuma Counting inyagira Sinyawani ibitego 4-0. Match ziteganyijwe muri Seruka Cup, Accounting izakina na equipe ya Electronic, hanyuma Multimedia ifite gukina equipe ya Electricity. Yes kabisa, rero barakoze kubw'amakuru meza bamajiye kutugezaho. Areka mubwira ati ubwo ngubwo abafana ba Electronic amukomeze kwihangana, ariko kandi n'ubundi anarirarenga kuko ngira ngo bazamutse nka best loser cyangwa se abatsinzwe, ariko bagerageje bishatse kuvuga ko irushanwa n'ubundi batararivamo. Hanyuma nanjye rero ndaza ngo bita mbanguranya kugira ngo ibintu byose byihute nk'uko bisanzwe n'ubundi, kugira ngo murabona ko amasaha yarenze inkombe y'abasizi. Hanyuma rero ndaza nkubwira ati uyu munsi mu mateka y'isi byari bimeze bite. Ndakubwira ati uno munsi ku itariki 10 Ugushyingo cyangwa se ukwa 11 mu mwaka w'1983, Bill Gates washinzwe kampani ya Microsoft yashyize ku mugaragaro window ya mbere cyangwa se window 1. Icyo gihe gukoresha mudasobwa byari bigoye cyane kuko abantu bagombaga kwandika amabwiriza cyangwa se gutanga amakomande buri gihe kugira ngo bakore ikintu kimwe. Window ni porogaramu nyamukuru cyangwa se operating system ifasha mudasobwa gukora, ikaba yaratumye abantu bashobora gukoresha mouse gukanda ibimenyetso bigiye bitandukanye ndetse no kubona ibintu byose bigaragara kuri screen binyuze mu matabs cyangwa se ama windows. Ugabana nka player rwose hano twajyanye n'abandi biga system. Uyu munsi rero no w'ingenzi kuko window 1 yatumye gukoresha mudasobwa byorohera buri wese. Icyo gihe nicyo cyatangiriyeho uburyo bworoshye bwo gukoresha mudasobwa nk'uko tubikora ubu kuri window 10 cyangwa se window 11. Hanyuma kandi ndongera mbwire ko ku itariki nk'iyi ngiyi, ubwo ni itariki 10 z'ukwa 11 ku wa mbere nk'uyu mu mwaka w'1885, Gottlieb Daimler umuhanga mu by'imodoka w'Umudage yakoze moto ya mbere ku isi. Iyi moto yari ifite moteri ikoresha essence cyangwa se petrol, kandi yari ifite amapine 4, abiri manini n'andi mato yo kuyifasha guhagarara neza. Niyo ifatwa nk'imodoka cyangwa se inkomoko y'imodoka n'amamoto dukoresha ubu ngubu. Uyu munsi rero w'ingenzi kuko wahinduye uburyo abantu bagendamo
buva ku magare ajyanye n'imbaraga z'umuntu bujya ku mashini ishobora kugenda ku muvuduko munini itiriwe isunikwa. Okay, hanyuma rero ndatankomeza mu gice kindi cy'amakuru yacu aricyo izina ry'umunsi. Ushobora kwibaza ngo izina ry'uno munsi ni irihe? Izina ry'uno munsi nagize ngo urashaka kuritomboza. Izina ry'uno munsi rero ni Keve. Iri zina rifite inkomoko mu rurimi rwakoreshwaga muri Irilande ariko rikaba ryarakoreshejwe cyane mu gihugu cy'Ubutaliyani abo bavuga ati Calvin, ubwo byari Keve mu Kinyarwanda ariko bakavuga Calvin. Icyo gihe rikoreshwa muri Irilande rikaba ryarasobanuraga umuntu w'imico myiza, umunyakuri kandi mwiza ku isura. Aba Keve bivugwa ko bakunze kurangwa no kwigenga, bagahorana inyota yo kumenya, bagafata umwanya wo gutekereza ku byo babona. Ngo ni abahungu bakunda kwigenga cyane, akaba ari nayo mpamvu bakunze gutinda gushaka kuko baba batekereza ko gushaka ari umuryango wo gufungiranwa. Keve ni wa muntu ukunda guhanga udushya kuko aba ari wa muntu utawushaka ko ibintu biguma nk'uko ejo byari biri. Keve uburyo bwiza bwo kugenda mu bandi cyangwa se bwo kugeza mu bandi ibyo atekereza harimo kwandika, kurenza uko yabivuga cyangwa se akaba yabicisha mu busizi cyangwa se ubugeni. Niyo mpamvu benshi mu bakunze kwitwa rino zina bakunze kwibera abahanzi, abanditsi ba filime, abasizi cyangwa se bagakora ikoranabuhanga. Urubuga nifashisha nsobanura amazina rusoza rugira riti umuhungu witwa Keve ibyo yakoze byose biramuhira kandi akaba akunze gukundwa cyane kubw'imico ye myiza irimo no gukunda kuganira cyane. Okay, hanyuma rero reka n'ubundi mbonereho kubatangariza igice gishyashya kizakiranga amakuru yacu aho tuzatwigana ijambo rimwe ry'umunsi. Ubwo ni ijambo ry'umunsi ariko tuzatugendana muri iki cyumweru cyose kugira ngo dukomeze kunoza ururimi cyangwa se kumenya ururimi rw'icyongereza. Ijambo ry'uno munsi rero ni determination. Ubwo afite bike mu byandike. Determination bisobanuye kumaramaza cyangwa se kutava ku bintu nubwo abantu baguca intege ugahatana paka ugeze ku cyo ushaka. Ubwo icyo nicyo bavuga bati uriya muntu afite determination cyangwa se umurava. Ubwo uri determined n'ubundi n'ufite ibyo ngibyo. Hanyuma rero wenda urugero kugira ngo munabyumve neza, hano baragira bati the team played with determination during sports yesterday even when they lost the match. Ikipe yakinanye umurava ku munsi w'ejo nubwo wenda yatakaje umukino. Iyo kipe yatakaje umukino ejo nikomeze kwihangana. Hanyuma rero hano tugiye kubabwira n'ikindi gice kizakiranga amakuru yacu kugira ngo n'ubundi dufashe abanyeshuri gukomeza gutangira icyumweru neza maze bitume abantu bakomeza kumera neza hano mu kigo. Ikice ni ijwi ry'umunsi, tuzatuba tubakinira ijwi hano maze umuntu ubasha kuritomboza. Ubwo saa yine azaza ajya muri kantine. Na DJ agiye kuzamura iryo jwi maze unyegereye uri hafi, ubwo ubutaha nawe nushaka kuzasubiza uzaza hano imbere utwegere kugira ngo byihute. Nari kine maze twumve. Waryumvishe twagiye twihuta cyane. Wapi isaha ntago ariyo undi Garafezi. Wapi ntago ari Garafezi. Twagiye hano wapi ntago ari Urukweto. Chesi wapi akantu kari sa nk'uzamura volume cyane babyumve kugira ngo mbakopeze twihute. Iki kintu ni igikoresho cy'umunyeshuri akoresha mu buzima bwa buri munsi. Ego twagiye amazina, andika amazina hano na karasi ndaza kurasa ine. Ni kwa kundi ufata bike ukayikanda gutya ako gasaundi niko iyo bike itanga. Naho ngaho dusoresha amakuru n'abateguriye rero reka nishimirire abantu bose twabanye mwebwe mwaneza amatwi ndabashimiye cyane. Ubwo nawe utanu ushaka gusubiza uzaza hano imbere kugira ngo bigende neza. Ubwo nawe umuntu saa yine turaza kujyana hariya kwa Samweli turebe ukuntu ibintu bimeze. Hanyuma ngi mwari muteze amatwi nk'uko bisanzwe. Amazina ni Irumba Shadrack angabi nkataza kurekera rugomba ngo ndi intwari yabyirukanye gutsinda rutaja bukwa n'imitima ingamba zimisha imituko rwanye imbirima ndi intwari inkotanyi yamenye. Ubwo twatangiraga imihigo nikoranyije umuheto nk'uhimbaje mw'inene ng'intambara nyemba igihugu cy'umuhinza nta kibogereye umukinza amingutse imbere nisura umuheto yaramufanisha bamushinzemo koko nebananira. Ubwo mbaye umushumba mura n'umugabo mukubita agakoni kukabona riba nkangira inka zicoye umugore ataka tunyikiye umugabo nipu nta mugabo agiraga kwicwa n'agakoni kamwe ntiyazatabarira u Rwanda. Nimayura akagabo nisinda akagabo ndi umugabo ati mayura agasore nisinda agasore ndi umusore ndi gato ndivubi ndi bushari ndahanda nibahandure murakagira Imana muhindukire dusingize urwatubyaye ndabakunda cyane. Ladies and gentlemen. Ladies and
gentlemen, Party people, are you ready? are you ready? Every Monday and Friday in the morning with 100.5 100.5 Comer FM. Comer FM.